Igitondo cyiza nanone tubaha ikaze mu kiganiro cyacu Romate, kandi tubashimira Imana ko turamutse amahoro. Buri gihe iyo turamutse amahoro ni ugushima Imana, kuko Imana niyo buhungiro bwacu, niyo mbaraga zacu, niyo gihome cyacu. Twebwe abakristu bakijijwe twese mu matorero atandukanye, mu madini atandukanye, mu moko ataramwe, duhuriye kuri iyo common denominator tuvuga ngo Yesu niwe bwugamo bwacu, niwe gihome cyacu, niwe mbaraga zacu, niwe twiringiye. Kandi tumaze kubisobanukirwa kubera ko dusoma ijambo ry'Imana. Ndagira ngo urombashimire kandi dushimane Imana cyane ko ituramukije amahoro twese ababasha guhumeka, tubasha kuba dufite ibyiringiro byo kugira icyo twakora, kubera ko dufite umwuka w'umazuru, umwuka tukoresha tuvuga, uwo ni ingenzi mu buzima bwa buri munsi, kugira ngo tubashe gukora ibyo dukora buri munsi, no kuba tuvuga ijambo ry'Imana buri munsi. Nuko dufite uwo mwuka, abatawufite ntabwo babibasha, ntabwo babasha gukora uyu murimo umeze gutya. Reka dushime Imana. Nawe Yesu turagushima cyane, turagushimira ko turamutse amahoro turi bazima, tukaba tumeze neza, tukaba duhumeka. N'ishimwe rikomeye cyane warakoze kuba natwe. Duciye bugufi cyane imbere yawe none muri iki gitondo cy'umugisha, kugira ngo ushyirwe hejuru, tore gukenerwa kwacu kose, kwaboneka mu bitekerezo, mu byo twibwira, mu byo tuvuga, mu byo dukora. Data, tubare gukenerwa kwacu kose, kugira ngo dusabane nawe muri iki gitondo mu ijambo ryawe, tuguhe neza, imitima yacu imeze neza. Ngwino ubaye natwe rero, ngwino tugire neza, ngwino dukomeze, ngwino twigishe, ngwino tubere ingabo idukingira, kandi ijambo ryawe rishobora gutuma dusabana nawe, mu izina rya Yesu Kristo. Amen, amen. Igitondo cyiza, ikiganiro ni Romate. Nk'uko bisanzwe, bamwe batangiye kujya batwita ngo Romate, bahura nabo bakavuga ngo Romate, ariko ni byiza, ntabwo ari bibi. Igitondo. Romate ni ijambo ry'Igifaransa bivuga ngo igitondo, ijambo rya buri gitondo. Romate, kuko tubyutse dufite imbaraga. Ni byiza ko igitondo kitaducika tudasabanye n'Imana, niho tuvuga Romate. Kandi tuvuga rosoir cyangwa se umugoroba, niba abona umugoroba rero udakwiye kuducika ngo izuba rirenge tutumvise ijambo ry'Imana. Ni iby'igiciro, kuko erega nibyo twahisemo, nibyo twatoranije. Iyo wahisemo ibintu rero ubibamo, cyangwa se ugahitamo kubivamo bikarangira. Ariko niba uvuga ngo uri umukristo, you cannot go away without reading the Bible. Ntabwo waba udasoma ijambo ry'Imana, ntabwo waba udasabana n'Imana. Murabizi ko n'abandi bahisemo indi nzira, bagira igihe cyo gusenga, bagasenga ibihe bitandukanye ku munsi, kandi bakabikurikiza. Natwe rero tugomba kugira igihe cyo gusabana n'Imana binyuze mu ijambo ryayo. Ni iby'igiciro cyane, ni umugisha. Ntabwo dukwiye kubifata nk'aho ari ibintu umuntu akora kugira ngo yikize, par rutine. Oya, tubikora kubera ko harimo imbaraga, harimo ubuzima mu ijambo ry'Imana. Mubikunde, mubigire umuco kumva ijambo ry'Imana, gusoma ijambo ry'Imana buri munsi. Iyo usoje umwaka uvuga uti data, nasomye ijambo ry'Imana buri munsi mu byo biregereye, wumva unezerewe. Atari kugira ngo wemerwe n'Imana, ntabwo uba ufite nawe ikintu wakoze gituma werekana ko wakuze mu bijyanye no kwizera kwawe. Kadusome rero munsi. Turasoma muri Matayo, utubwiza ubwanditswe na Matayo, ibice byo bitanu, umurongo waho wa 44, gukomeza n'indi mirongo mikeya cyane. Aravuga ngo, ariko jyeweho ndababwira nti mukunde abanzi banyu, musabire ababarenganya, nibwo muzaba abana ba So wo mu ijuru, kuko ategeka izuba rye kurasira ababi n'abeza, kandi abakiranuka n'abakiranirwa abavubira imvuba. Nimukunde abakunda gusa, muzahembwa iki? Mbese abakoresha ikoro nabo ntibagenza batyo? Nimuramutsa bene wanyu bonyine, abandi mubarusha iki? Mbese abapagani nabo ntibagira batyo? Namwe mube mukiranutse nk'uko So wo mu ijuru akiranuka. Amen. Ayo magambo nifuza ko tuganira mu minota mike cyane, amagambo cyane cyane atubwira standard y'ubuzima iri hejuru, kurenza uko twebwe tujya tubikora, kurenza uko twebwe tujya dukiranuka mu by'ukuri mu buzima bwacu bwa buri munsi. Kuko ahanini gukiranuka kwacu kwa gushingiye ku byiza twakoze, wenda ku materano twakoze buri dimanche. Bamwe iyo batabonye wateranye bavuga ati yaraguye, ko guterana ku cyumweru bisa nk'aho ariko gukiranuka, abantu bagutegerejeho gutanga amaturo
urusengero uri umukiranutsi uri umeze neza kwitabira ibikorwa bitandukanye. Iyo mirimo yose ni myiza kandi tugomba kuyikora uko bishoboka kose mu mbaraga zacu zose. Iyo mirimo yose ni myiza, ariko bindata ibyo ngibyo bye mbyita ko biri ku rwego rwa mbere. Nta nubwo navuga ko ari byo bigaragaza ko umuntu yagize maturity mu buryo bwo kuba umwana w'Imana no kumukurikira, ahubwo Yesu arushyira ku yindi standard ikomeye cyane yo kubabarira abanzi bacu. Ubwo buri gihe nkunda kubaza ngo ese umwanzi wanjye mubabarira gute, umwanzi wanjye mubabarira gute? Wanze tutumve ibintu kimwe, wundi urwanya mu buryo buri open cyangwa se mu buryo buri butari open, ukaba ubizi n'ababizi ko mutemeranwa, mubabarira ute, umutwara ute, umutekereza ute? Ko biri uyu munsi iraducalenje ikaduha ibintu bikomeye cyane bene data, ntabwo ari biri superficial by'abana batoya mu byo kwizera. Ni ibintu bikomeye cyane biri ku rundi rwego, bivuga ngo ubabarire umwanzi wawe, ubabarire mu mwanzi wawe, mukunda abanzi banyu, musabire ababarenganya, nibwo muzabana basomwije. Iyo standard ni standard yo hejuru, ni igipimo kiri hejuru cyane. Mubabarire abanzi banyu, mubasabire. Ni ryari dusabira abanzi bacu tugiye kuryama, uko dusabira abana bacu, dusabira inshuti zacu, dusabira minisiteri dukora mu murimo w'Imana ngo iprospere? Ni ryari nkibaza ngo data nkeneye ko ukomeza kongera imbaraga mu mitima yacu twebwe abizera, kugira ngo tugere kuri standard yo kubona abanzi bacu nk'abantu barembejwe, barwaye cyane mu buryo bw'umwuka, hanyuma bidutere kubasabira ngo hari n'ibishoboka umwuka wera abagendere nabo bakizwe bagaruke mu nzira nziza. Iyo rero ni igipimo kiri hejuru, kandi ntabwo natinya kuvuga nkurikije imyaka maze ku isi n'ubunararibonye mfite, ntabwo natinya kuvuga ko abenshi icyo ngicyo kidutsinda, abenshi icyo ngicyo kiradutsinda. Abanzi bacu iyo tubarebye turabavuma, tukavuga ngo icyampa Imana ngo ibereke, icyampa Imana ngo ibemeze, icyampa Imana ngo ibahane, ni ukuboko tuba tuvuga. Ariko guhora ni ukw'Imana, ntabwo twebwe umurimo wacu ari ukubavuma. Oya, umurimo wacu ni ukubasabira, kuko nabo sibo, nabo bararwaye mu buryo bw'umwuka. Nibuka ari umwe nari mfite nawe ikibazo, buri gihe nahoraga nibaza icyo namukorera kugira ngo yumve ko nanjye yambabaje, ariko igihe kimwe numva umutima wanjye urabohotse, ndavuga ngo nawe siwe, reka murekure mu mutima wanjye numve mbohotse. Ariko ndajya kubwire ngo ntabwo ari ibintu byoroshye, kuko muri kamere yacu ya kimuntu nuko uwakubabaje nawe ugomba kumubabaza, uwakubwiye nabi nawe ugomba kumubwira, nawe uwagututse ugomba kumutuka, uwagukomerekeje nawe ugomba kumukomeretsa. Ariko ntabwo ariko ibwiriza rya Yesu rivuga, ibwiriza rya Yesu rihabanye n'ibyo ngibyo rwose. Tugomba rero kubyitoza, niba ariko Kristo ameze, niba ariko Kristo ameze kandi twatwara mukurikiye, natwe tugomba kwitoza kugenda nk'uko nawe yagendaga, kuko nawe yabikoraga akiri mu isi. Muribuka urugamba Petero yarwanye, Yesu baje kumufata ngo bajye kumubaho, kumucira urubanza. Petero afite inkota yahise ayikura mu rwubati ati pya, ugutwi kuba kwavuyeho kare. Yesu aramurira avuga ati no, ntabwo urwo rugamba turi kurwana, ntabwo turi kurwana urugamba rwo gutema amatwi, reka da, urugamba turi kurwana ntabwo urugamba rw'umubiri, reka da, ntabwo turimo turarwana urugamba rwo mu mwuka, turarwana urugamba rwo mu mwuka. Maze Kristo areba umuntu uvirirana wavanyeho ugutwi, arongera aragutora, hanyuma akumwomekaho arakira. Haleluya! No mu gihe Kristo ababazwa, no mu gihe Kristo arimo aba persecute, no mu gihe arimo atotezwa, arakora ibitangaza. Haleluya! No mu gihe Kristo arimo avumwa mu matwi, mu maso, bamucira mu maso, mukubita ibiboko, umutima we wuzura umuntu n'urukundo, hanyuma agakora ibitangaza. Natwe nicyo Kristo adusaba, asaba kugira ngo twige kugera dusana. Kandi murabizi mu rugendo rw'ubukristo ni ukujya tumacuwaye, tugira iyo sanctification, tugira iyo spiritualite na purite yo ku rundi rwego. Dusaba Imana ngo Mana udukuremo ama impurite, imyanda yose ituma turushaho gusa nawe, gusa nawe, tugira dusa nawe, tugira tugira akamero kawe. Akamero kawe rero tubwire umunsi wa none ni no kubabarira abanzi bacu. Kubabarira abanzi bacu. Mwami wacu Yesu Kristo atugirireze kandi adushoboze, aduhe izo mbaraga zibabarira, aduhe izo mbaraga zuzuye urukundo, aduhe izo mbaraga zuzuye ubuntu. Umwami wacu Yesu Kristo atugirireze kandi atwiteho. Ugendane na Kristo, akunezeze, akwiteho, agushoboze, aguhe izo mbaraga. Stefano yarazigize, Kristo yarazigize cyane,
mu gihe cye cy'urugero rw'umusaraba Stefano yarazije avuga ngo ubababarire uko batazi ibyo bakora n'igihe bamubambaga Kristo avuze ngo ubabare uko batazi icyo bakora natwe dushaka gusaba Imana kugira ngo ibabarire abo ngo badupersecuta batureba nabi batuvuga nabi kuko batazi icyo bakora Umwami wacu Yesu Kristo akugiye neza agere nawe uyu munsi Umwami Yesu kumugisha buri muntu wese uri mu ruhanga no kugira ngo agire umutima ubabarira utugire neza utwiteho udushoboze utubere ingabo idukingira kandi duhizo mbaraga zo kubabarira abo ngo batadukunda ngo twuzure umutima w'ubuntu kandi tuvuge ubutumwa nkuko nawe wabikoraga mu gihe ukiri ku isi udushoboze n'ubwo bitoroshye kandi neza ko tubasha kubigeraho bwo kwizera ijambo ryawe amen ugire umunsi mwiza kandi Yesu akunezeze Yesu agukorere ibyo umwifuzaho mu rugero rwo kubabarira agukorere ibyiza byose umutegerejeho mu izina rikomeza rya Yesu Kristo amen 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 ugire umunsi mwiza bye bye